Bihora ntibijya bihinduka. Uyu muntu wanyu. Ariko none uyu munsi byakaze, buriya abaganga baje. Gake gake. Nakubwiye wanga kumuhera imiti ku gihe koko. Aramwica. Oya, nashaka Yishe. kuruma izuru, nashaka kuruma izuru. Yishe se, ndakurahiye. Ariko ndeba aka kantu kari gatangiye kumfata, ariko kanashizemo hasi, wagira ngo ntabwo ari umusemburo bashyira muri Primus, niko baramvangiye, yahindutse turbo cyangwa yahindutse, ishobora kuba yarahindutse waragi. Ariko se ntumeza kandi se, reka mpamagare madamu, simbaniriwe no muri uru rugo, mbenye amakuru ya hano. Niko chéri, chéri. Karame. Aya mvayo hano, ubanze umbwire habari zo muri uru rugo, Umeze ko umugabo mwiza. Uraho neza, mugore mwiza? Nshya nari ngukumbuye. Umeze utese? Nzi neza. Ariko si ubwiza, urasa na bike, ni impamo y'Imana, wallahi urasa nuko na bike. wanyitayeho, ni ukuri. Mva nkubwire, ukubabeshya ngo umuntu ngo arahinduka, njye buri saha, buri segonda mbona ewana isura iba nshyashya mu maso yanjye. Ntabwo ari iby'aka gacupa, nimba nkubeshya mbe ndoga rwaje kare. She, n'ibishoro byawe ariko. Nibyo se, ariko biragaragara rwose. Wagira ngo uri umuganga neza neza. Niko. None se nagumye mu byo gukomeza nkuganiriza nk'umuntu utaguherutse kandi twararanye, ntibagirwa kubaza iby'umuhungu wacu Izayi. Ameze ati? Wibutse kumuha imiti? She. Umvaga Ntabwo kandi nibutse ubu kumuha imiti. Wasanga wakoze ikosa. Ntabwo nigeze. Ntumuhe imiti? Nabyibagiwe. Kumbonwa n'ibinkweke. Reka nkubwire, ndaza kukumena amaso, aba ari wowe wayamena. Ntabwo adusiga. Urumva? Naretse. Iki? Byamufashe, niwe waheraho. Hanyuma nkubaze, ari njye nawe utamuhaye imiti, ninde batubwiye kumuhera imiti ku gihe? Hama hamwe rero kumena amaso, wowe n'umukobwa wawe arayakuramo ata. Ikibazo ni umukobwa wanjye, ahubwo niwe ahundukira akanwa. Arayavanamo. Yesu. Ahubwo gira vuba vuba, irukanka umushakira ahantu ari, uzane. Ushobora kujyayo. Imiti tubire twamuha, naho ubundi Kamurebere. Do. Tumuhe imiti. Wallahi wakiba arakukuramo iyo ngoto, ntabwo njye nakubeshya, ntabwo wabonye icyo yaradukoreye? Ntabwo ari budusigane. Ntiyatuvundaguje turi abagabo nk'icumi tukamunanirwa? Biriya bisa. Hama hamwe akujorore mwama, njye ndahunga. Uhunga? Reka. Uhunga wamucika. None Urabona uriya musore wamucika? Nimba isaha y'imiti ye Agera ibyago, nta muntu ushobora kujyayo. Igeze ntuyimuhe, ubwo uba witeguye iki? Amaso manini nyine, uwihamagarije sakabaka aba yujuje imbeba urutete. Reka yavanemo. She, tugere dufatanye rero. Gira Tumuhereze vuba imiti. vuba, ahubwo ujya vazana iyo miti, gira vuba, gira vuba. Iki nacyo cyarasaze. Nta muntu ushobora kujyayo umusore Izayi, bite bite, Izayi? Kuri kumwunga ntabwo nzi. Izayi. Ntabwo Kandi ubu nakubita ikiyiko. Ntabwo ubizi ko ari mushiki wawe. Izayi. Iki gisazi cyamvuye. Izayi, haguruka dore wicaye hasi. Izayi. Iki gisazi cyamvuye. Izayi, haguruka. Izayi, ni njyewe ni mushiki wawe. Reba hano. Izayi, reba. Izayi. Ariko madamu, ko mbona utagira vuba. She, Ubu nagukubita umuhini naje. urajya wabimuhagira vuba vuba se tumuhizane ibyo binini. Ndabona ari umusore. Ese ko mbona wagira ngo ni iby'inka? Izayi Si wabaye arankubise. iki? Yampaye bimwe nababwiraga. Izayi arankubise. Akujya utese umukobwa Bigenze wawe. ute? Ankubise urushyi. Eh? Byanze. Yasaze se? Eh. Byajaguye. Eh. Arega mwakererewe. Baranyiciye umukobwa. Mwihute tugende. Ahubwo se nta kwica. Yewe umva bugumyaho. Bugumyaho. Kanze tumuhereze imiti turaje. Niko. Ihute madamu. Gira vuba. Noneho byajaguye nuko kwisi. Isayi yampaye. Sibyo nakubwiraga. Niko umuhungu wanjye. Byagenze bite Isayi? Eh? Ndabona umuhungu wanjye. Bimeze bite? Sinamukubita ivide. Noneho Niko. yanyweye n'inzoga Zayi. n'ukuri Imana. Isayi, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Eh? Ibi ni ibiki? Yampaye. Shemuhereze iyo miti. Have have. Ibi ni ibiki? She wamuhaye imiti. Aki. Yampaye. Uragiye Kenya rero? Yewe abaturanyi mwaje mukamfasha ra. Ibi ni ibiki se? Yampaye. Yampaye. Mukomeze. Mukomeze. Umva. Mukomeze. Mukome cyane. Umva. Nafashe imbwa yimye inkoko. Mureke mbere Kamere. mureke tumufata neza. Urumva? Nafashe intare yimye indi. Koko Mana yanjye. Mana yanjye, ibi ni ibiki mutunze muri uru rugo? Ibi ni ibiki? Gake gake. Gake gake. Mana we, waragendesheje. Ni gute bihora ni bijya bihinduka. Uyu muntu wanyu. Ariko none uyu munsi byakaze. Buriya abaganga batubeshye. Gake gake. Nakubwiye. Wanga kumuhera imiti ku gihe koko. Basubira hasi. Mana yanjye, ibi ni ibiki mufite muri uru rugo we? Ni abazungu babateye. Umva noneho byareze. Uriya mugore saga ari we mba nabwiye. Udatangira imiti ku gihe. Mwaragendesheje. Wawe koko arenda bagutya koko uri hewe? N'ibi bikweto bya Munize. Sheze nibyo bikweto. Kuramo. Mwana wawe. Yesu, hano haradusaranye. Ibi ni ibiki mufite muri uru rugo we? Ariko buriya abaganga nabo rero Mwana wawe bavuga ngo bamuteye urushinge ntabwo. Ubwo ni ugutinda kumuha imiti gusa we. Hanyije. Umva. Namufashe none. Namufashe. Nanjye namufashe. Atari uriya mugore kireka aje akamufata hakumva. Muzirike. She ntabwo ugira mvunaguye. Muzirike. Muhamagare abanyamakuru. Pasiteri. Muhamagare. Gira vuba. Noneho twamujisha. Bamu. Nimba umpamagaye ra. Karame karame. Alo. Ariko ukuntu angize. Pastor we. Umva umugongo urahacitse. Ukuntu angize. Se waje kwa muhungu wanjye noneho yasaze byamufashe. Bimeze bite byajaguye? Ha reka nze turebe ariko nakinze neza ra. Reka nze turebe ukuntu byifashe. Yewe tebuka tebuka yadusaranye noneho. Umva mwarasaresheje nda. Isi yose yuzuye icyubahiro cyawe uwera uwera. Ndaje nirukanira abazimu n'abadayimoni muri iyi Ni minsi. karibu Ni karibu ni karibu. Muraho. Ko ndayabananiye. Ndaje nkubite iki kidayimoni n'izina ryaye. Mutunge ibiganza hano tumwirukane. N'izina rya Mana we numurengere. Dananiza n'izina rya Yesu. Naniza ko. Dananiza dananiza n'izina rya Yesu Kristo. Izina ry'ubugari bw'ubuco. Ko ndafite imigerera. Kwisha none. Pasiteri, imbaraga zawe ntazo. Imbaraga zawe ntazo. Muhamagare padiri Ruhurika. Padiri rwose. Muhamagare. Padiri Ruhurika. Niwe ubikora. Nimumuhamagare, reka ndabona ibi bintu biri. Padiri Rurika.